Basanga uri bubatware nabi. Ndagira ngo rero mbasabe twese twese, ahubwo aya majire ntimuyatwake. Turashaka ko nanjye nizajya ndangiza akazi nimugoroba, nzajya njya ku muhanda nkajya gutanga inama, hanyuma bikagenda neza. Ko byabaye ibyumweru 52, ubwo ngewe najya kwa RPC no gushaka uburyo twabyuzuza, kuko birimo akazi kenshi, 52 byose. Namwe noneho ku ruhande rwanyu mugende mupange, abamotari mupange muri ibyumweru 52 turakora iki kugira ngo tugere ku ntego. Atari ngo ibintu polisi yavuze ngo bizakorwa n'ibindi yamanitse, oya, mwebwe mugere namwe mwiherere muzatugezeho imyanzuro. Abashoferi muzatugezeho imyanzuro yanyu yihariye, kuko hari ibyo tuzi buriya n'ibyo tutazi. Muranaziranye kuturusha, mwanakeburana, buri wese akebura undi. Turashaka ko hazaba hagaragara raporo ya buri rwego. Polisi izaba ifite iyayo, ubuyobozi bw'intara tuzaba dufite natwe raporo yacu, akarere kerekana icyo kakoze. Ni Abanyarwanda batekanye, ni Abanyarwanda badakomerekera mu modoka no kuri moto zacu cyangwa bataburiraho ubuzima. Reka rero nayo kubarambira, ariko igikomeye duhindure imyumvire, duhindure imyitwarire, tuzirikane abo dutwaye, tuzirikane ubuzima bwacu, tuzirikane igihugu, hanyuma tuzahurire hano ngira ngo mu mezi 3 twebwe mu ntara n'aka karere harimo abaswa nta baswa barimo, twese turumva iyo tubwiye ibizima turabyakira kandi tukabikora. Gerayo, tugereyo, murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa gavana. Murakoze cyane nyakubahwa gavana, twagira ngo muhabashi uyu intore mu gihe bagitanga twafashe ni uko byibura buri kwezi abayobozi b'amatransport atandukanye bazajya bahura bakasesinga uko byagenze, byabaye, bakareba intambwe bagezeho, bagasesengura intambwe bagezeho. Ikindi ni uko twiyemeje ko mu gihe cy'icyumweru kimwe buri rwego rumaze gutanga gahunda yarwo yo kurwanya impanuka mu muhanda. Twagira ngo rero namutwemereye twashyiraho izi sitika, hanyuma n'aho umushoferi ateguwe imyanda n'ibisigazwa by'ibiribwa hanze, guteza urusaku rubangamira abandi bagenzi, kwicarana n'imizigo ibangamiye abagenzi, kutambara umukandara w'imodoka wicaye ku ntebe ufite, gukorakoranaho bibangamiye umwe muri mwe cyangwa abandi bagenzi, n'izindi ngeso mbi zabangamira mugenzi wawe. Ibyo by'abashoferi nyamukuru: guhagarara ahatemewe ngashyiramo abagenzi, gucuranga kuri volume iteza urusaku rubangamiye, n'ibindi byose bishobora kuba intandaro y'impanuka cyangwa umutekano muke mu nzira nyabagendwa. Uwagira ikibazo ari muri iyi modoka yahamagara polisi 112, 113, 0788 31 11 55, RURA 39 88. Ubuyobozi bwa Ritco Express 0788 31 93 33. Tugereyo amahoro. Abari muri iyi modoka musabwe kwirinda ibi bikurikira: kunywera itabi mu modoka, kwicara ku ntebe imwe muri babiri, kujugunya imyanda n'ibisigazwa by'ibiribwa hanze, guteza urusaku rubangamira abandi bagenzi, kwicarana n'imizigo ibangamiye abagenzi, kutambara umukandara w'imodoka wicaye ku ntebe ufite, gukorakoranaho bibangamiye guhagarara ahatemewe gashyiramo abagenzi, gucuranga kuri volume iteza urusaku rubangamiye, n'ibindi byose bishobora kuba intandaro y'impanuka cyangwa umutekano muke mu nzira nyabagendwa. Uwagira 12. Twagira ngo tujye mu mukorongiro. Tujye mu makorongero, hanyuma turebe ko umwitozo wafashe. Dusabe umushoferi.